Brage zigiye kuvaho. Brage ngo nta mikino, kupfa na kuhambana. Ngo nta mbese n'ugupfa no gukira the last worry. Muri ahantu bagomba kujya ku rugamba bagomba kujyaho bagomba kujya hano mugunga Nyiragongo sa mu gice mugunga ni mvamugwa n'isake Minova na Rubero na ahantu bagomba kurwanira kandi bakarwanira icyarimwe uko mu Ventura iri guturuka kicanga bari mu makamyo harimo na yandi batse Sadeke bapakiyemo abasirikare benshi bari kuza bi za muri nama bamzuye ko FDL igomba gushyirwa imbere. Iyo ugo duhita tugera ku iyo ngicwa ruvuze cyo kwinjiza intambara ku Rwanda. Gushyira FDL imbere ngo kubera icyo zimpamvu bashaka kwishyira imbere umuntu uko ariyo mu Rwanda. FDL yo yanatangiye imyitozo iri kuyikora mu kibaya cya Samsam muri ntuza muri mu bambiro iri gutozwa n'abari abazungu b'abanyarumaniya. Yego. Bitari byo kushimashima babeshya ngo wazalendo ngo zirimo zirarwana kandi ari leta iri kurwana na FDLR bari mu mutaka w'iyo wazalendo ahubwo niba rwane byeruye maze niba ari abagabo bake M23 byabirindiro cyangwa se M23 nayifatiye iyo ntara reka. South Africa na Monisco bo babashyize he sake nabonye mpano ingabo z'urundi hano baraziroshye uze kureba nitugera kuri Tanzania na Malawi basanga bo bari hano hafi aho ndahita baravuga bati bo bibereye muri basanga bari muri yesa bavuga ati nibikomera dufite uburyo tuzakora wizoro twigendere. Daddy nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano wayitugurira n'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi hari water dispenser gas cooker amaradiyo televiziyo ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'iburayi wahasanga nanone frigo amagaze y'ubwoko bwose kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box bafure kubakeneye umuziki imashini imesa rice cooker blender microonde n'ibindi iduka Ndode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368 gani duka Ndode Diemano urasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza. Ibihe byiza wowe mukunzi wa Bwiza TV ndetse na bwiza.com turakuramukije kandi tuguhaye ikaze kuri uyu wa gatandatu itariki n'izingahe Olivier 10/20 itariki 20 ukwezi ni ukwa karindwi umwaka 2024 tukaba turi muri studio za Bwiza TV ni TV ikorera kuri YouTube bwo ni ukuvuga ngo abakozi ba leta batangiye kwitegura imishahara muri icyumweru baba mbere bashobora kuzayafata nko kwa kabiri bazabarimo bayagurira abarimo bo barayariye abarimo basigaye mu kitaki 20 abarimo asigaye aza mbere cyane yewe ibintu no buryoshye no kuzajya kwigisha natwe sibyo Olivier tuzajya kwigisha natwe uyu mwuga wacu w'itangazamakuru ntago usaba gutekereza amafaranga nabagezemo cyangwa bakaryiga batekereza amafaranga barahunze bagiye muri za ministeri bagiye kuba ba PR abantu bajya kugira ariko ubona ko ari abantu biri passion nuko babariramo ariko ukarikora ubikora kuko ubikunze so twakirira abantu ari hirya no hino mu bihugu bitandukanye mu ntara zitandukanye ture dutandukanye mwese mwumve ko tubakiriye tubabwira ngo turaje tuje na operasiyo idasanzwe tuje na operasiyo idasanzwe Bwiza TV batembere mu mujyi wa Goma muri karitsi mu nama y'aba generali n'aba ministri bano harimo ministri wa interior uzukuri aba ministri bayo ngo ni umuhunde avuka muri Masisi uriya Jacqueline ministri wa interior nama arimo generali Chirimwami arimo generali Charigonzi arimo generali wa FRDC wungirije umugabo w'ingabo wungirije
inama yarimo abadepite ni inama sinamizamo abadepite ubwo hari ibanga riba rikirimo abadepite bafite ijambo muri muri kino gice cya Norukivu niho bandandi nabandandi abandi nabahutu batowe so niho bagiye bazenguruka muri muri no quartier urumva ntaimo nabahunde bazenguruka muri mu nkambi z'impunzi banageza bakora inama inama yafatuyemo ibyemezo bikakaye cyane ni byemezo ni inama yaririmo kandi na SADC na MONUSCO ndetse bose bagira ibyo byemezo brage zigiye kuvaho brage ngo nta mikino kupfa na kuhambana ngo nta mbese n'ugupfa no gukira the last worry ngo utwaje twakora gahoro tuzatsindwa twakora cyane n'ubuntu azari twiyahure twiyahure MONUSCO kandi kavuga ati noneho turi kumwe namwe ku buryo tugende tape par etape tujye kugenda tape par etape ariko igihe hari nuko ngo MONUSCO ejo governor ejo bundi nejo yazenguruka mu nkamba bavuga ati nyamuneka nyamuneka nimwongere mukaya nakubona guri mugenda wandika ibyo byo hawe nabari bari muri iyo nama nimwongere kugira kuzenera ndi mpapuro nyinshi nimwongere gutuka ngo MONUSCO so n'umufatanye bikorwa cyane wemewe naya tujye akantu ka mbere bizeho muri yo kwanza tujye kureba kuri operation urabizi ko arashize igihe kinini ingabo z'u Burundi SADC bose batagaragara mu rugamba batagaragara mu mirwano ubu rero ngo hasinywa amasezerano amasezerano mashya hagati ya SADC na leta ya Congo ubwo ni SADC bwa SADC n'izangabo za Malawi Tanzania na South Africa ndetse n'ingabo z'u Burundi FDLR FDR yo yanatangiye imyitozo iri kuyikora mu kibaya cya Samusam muri muri ntuza muri mubambiro iri gutozwa n'abari abazungu b'abanyarumaniya kuko we barayibwira ati wekaze umwitozo kuko niwe uzi mu Rwanda ubwo turabihuza n'u Rwanda gute turaza kubihuza kuko nejo ndi twarayivuze gutsirwa kwa M23 intambara kwinjira mu Rwanda kwataka umujyi wa Goma kwinjiza intambara mu Rwanda ariko abantu badukurikirana haraho tuvuga tuziga nimba mworumvishe diskuri ivuga ngo nta ntambara izabera mu Rwanda hari ahantu hari ikibuga kinini cyane mu Rwanda ubwo abantu bagiye babyumva tubihuza na diskuri yaravuzwe ntibibuza abapanga ibyo kubikora eh nta kibazo nta kibazo cyo tubihuza byose turabihuza so rero kwanza hamaze iminsi hari ingendo nyinshi cyane mu mujyi wa Goma ndetse n'inama z'umutekano nyinshi haje no kujya n'inama zabaye Butembo ariko no muri turi inama zabaye muri Butembo bavuga ko basize baroza abaturage bababwira bati mufate ibirwanisho abaturage no bemera kujya kubishaka no kubigura no kwisiga imiti kugira ngo amasasa atazabakoraho nasirwa nshogora na imipanga n'iki n'inyundo n'imbunda imbunda bazigura ejo bahuriye muri stade ya yita gutera magayembi niba ari magayembi kazenyerebe kuko nari mbifite stade na nayo nayo ni stade bahuriyeho ejo kuwa gatanu ari nayo stade bagomba gufatiraho umwanzuro wo kugira ngo bagire gute niba barwane ni stade yitwa yitwa Kangayembi Kangayembi iyi stade rero niyo bahuriyeho urubyiruko rwa hariya hirya Ituri Butembo hose bavuga bati nyamuneka iyi niyo saha ya kupambana ngo umuntu utarabarwaye akagaragara mu rugo araba ameze nk'umwanzi muri make bashaka gukora intambara nk'iyo muri Vietnam yego rero tugarutse inyurugo nari mvuze kuri izo nama zabaye ni inama zimaze iminsi ziba bari kumwe na guverineri kiri mwami ariyo byanditse tujya tuvuga tuti buriya nge nahoze nibaza nkimara kumenya iby'inama ibyayivuyemo imyanzuro yivuyemo nahise nibaza se koko M23 kwemera sizifaya burya ibitegereje urugamba rukaze none se yirica ko nayo ntiyicaye nayo ntiyicaye aha rero niho turubuze kuza kureba nyuma so rero ngo kiri mwami ejo n'aba bayobozi ndetse n'ejo bundi uko bano bayobozi ba bano uno Jacmin ndetse n'aba bayobozi bandi bari muri ya nawe ya mundandi wo muri Butembo yitwa nde yitwa Nzangi muhindo Nzangi ndetse n'umugabo ngawungirije wa yitwa Muzare none ko umugabo ungirije wa FARDC bo basubiye ikinshasa ejo rwo basubiyeyo ariko mbere yuko basubirayo bazengurutse ahantu henshi mu nkambi bababwira bati bazengurutse muri Rusayo Samusamu Buhimba Kimashini
babwira abaturage ngo nimuzongere gutuka Monisco. Nyamuneka mwirinde gutuka Monisco, muyireke igiye kudufasha gukora urukuta rwo kujya gutera kwirukana imventure. Babonye amafoto ngahangaha bari. Ku byo tuvuga twa tufite n'amafoto Olivier. Aha rero kiri mwami yari arimo agenda, uyu ni wa mu ministry yambaye net n'ikote. Aha niho nanone bari mu kibaya. Aha rero dere umugaba w'ingabo wungirije wa FARDC. Wabonye ni mu chef d'état major, uyu ni we waruhari nyine bavuga n'izindi. Wabonye ko hari nuwa araner, hari inzego zose z'igisirikare iza police. Wabonye na vice minister wa interior yarahari. Bose bari hari inama, urabona ko yarimo abantu, harimo uyu Charlie Gonza zemba kwereke bose derengaba Charlie Gonza derengi ifoto ya bose. Babona ko aba bose nabari ari mu nama, inzego z'iperereza, inzego za FARDC, za SADC derengu Charlie Gonza. Ego so rero ahangaha babanje kuzeruka muri bano baturage bari muri Rusayo, Samusamu, Buhimba, ku kimashini. Bababwira ati nyamuneka Monisco igiye kurwana, muramenye ntimwongere kuyituka, ntimwongere kuyamagana, igiye kudufasha dukubite mu Venture. Iyo niyo etape ya mbere tugezeho idatwinjiza muri za etape zose z'uko operasiyo iteguwe, z'uko operasiyo turaza kubivugaho nyuma. Dukunyuma ndagira ngo tugende ko na Mventura ishobora kuri buri kantu kose, ishobora no kwiburizamo. Tugende tuba kuri buri kantu kose kugira ngo tutaza kubivye ko ni ingingo nyinshi cyane zigera muri 11 turi buvugeho. Olivier Monisco ngo yemeye no ntukurwana nkuko yarwanaga 2021 kandi icyo gihe sinayo yarashe ntuza mboneza. Ubanza na Kazarama aribo bamurashe, kuko Kazarama oya Kazarama arashwe na ntuza na Brigade d'intervention yari muri Monisco se 2013 yari muri Monisco, ariko no muri 2021 yararwanye cyane adahari. Yego, iyi Monisco rero ngo igiye kurwana. Olivier mbwira rero iyi operation, ubwo tujye tuvuga ibiri muri operation, tuvuge ko FDLR tugeneye tujye dukurikiza ko FDLR iyo yashyizwe imbere bari kwibwira ati ugomba kuba, kuko nuvuga ngo FDLR niho barwanya ba mbere bakomeye, ariko ikibazo gihari hariya bafite ikibazo cy'uko FDLR ari bakeye, kuko muri flow bafite muri ahantu bagomba kujya ku rugamba, bagomba kujyaho, bagomba kujya hano Mugunga, Nyiragongo, sa mu gice Mugunga nimva Mugunga n'Isake, Minova na Rubero. Naho hantu bagomba kurwanira kandi bakarwanira icyarimwe. So rero turebe Monisco yagiye kurwana. Urabibona gute Olivier Monisco eske ibiri sho kwizajya mu rugamba yabyemeje ibintu ubwira ni ntuza yavuye mu nama? Sibyo, Monisco kujyamo kubera ibikoresho niki byahindura imirwano yakomera, ko n'igihe n'igihe yahangayemo na Mventura yishemo aba Mventura hahangayikiye cyane. Ubwo ndiya muri 2013 2021 iyo yaje mu rugamba kwa indege bahanuye Mventura yabonye Pakistan, kuko ngo ni FARDC na Mventura ntabwo tuzuwariwe. So uko babona bigomba kugenda gute? Reka nturi kuvuga urimo uraniga amagambo kandi waza no kuvuga hano ngo urugamba ruzakomera ruzakomera, ariko uburyo mbibonamo Monisco ntabwo nayizera nanone, kuko n'ubundi Monisco iri kurwana ishobora gushyiramo amacenga, igashyiramo amacenga ikabagarira yose. Kuko cyane sindibunitsitse cyane, kuko nzi yuko Mventura ishobora no kuburizamo izo operasiyo bari gutegura muri iki cyumweru tugiye gutanyukanamo impinduka ikaba yaziburizamo. Kubera ko izi operasiyo zishyirwa mu bikorwa harabahahiye Olivier. Bona uvuga ngo ikintu nabonye cya mbere bashaka gukongeza intambara ku Rwanda. Yego, uvuga ngo cyane cyane no ngo banongera ko ari Rubavu bashaka kwinjiramo, noneho ngo imirwano Goma nimba igiye gufatwa igafatwa ko nabo binjiye nabo barimo barwana muri Rubavu. Uvuga ngo intambara barashaka ko iba muri Congo, ariko no mu Rwanda bari mu ntambara ihatari. So niko bimeze, Monisco igiye kurwana. Hanyuma
muri intuza muri inama bamzuye ko FDR igomba gushyirwa imbere. Iyo ubwo duhita tugera ku iyo ngicwa ruvuze cyo kwinjiza intambara ku Rwanda gushyira FDR imbere ngo kubera iyo zimpamvu bashaka kwishyira imbere nuko ari yuzu mu Rwanda. Awe nayo ishoboye ku Rwanda. Ni ishoboye ku Rwanda. Ku butaka. Ni ishoboye ku Rwanda intambara yo ku butaka ariko ni nayo yuzu Rwanda. Ibi byo urabibona gute? Bo gushyira imbere FDR nibyo navuga ngo nuko yango binjize bavuga ngo Rwanda rwinjije mu Venture nayo yango dukore kimwe kuri kimwe bijo jisho riho rwirinde twoherezwe na twe FDR mu Rwanda nabo basigare barwana nayo nako tuyicungira umupaka muri Goma igire baza rero yo gusubira inyuma kuko urana ko FDR yakunze gura n'icyo kibazo ko yakwinjira mu Rwanda bakayikubita ariko yasubira inyuma bakayisa bakayiherekeza kongo ikagaragaza ko itabirimo ubu none uhiragaragaza ko ishobora kubibamo nk'abateye 2018 hafi ya Noheli buko kanyesheje buko ingabo z'u Rwanda zarabakubise barukangazira n'abaherekeza mu kibaya hirya mu Kirunga bivuze ngo nta baza rero afite kunyuzamo ibikoresho naho guhungira batere n'utofungira Goma M21 ntinjire Goma bakayiyo hirya bakaziye bagaruka hano basubirayo niki ariko se ko bapanga M23 yo iracecetse ahubwo se urwanda rwo bapangira rwo rwacecetse rwo ntago rubibona ibyo nibyo ushobora kubyibaza barabipanze rwose ariko ikintu kinangaza bakanayipangira mu mujyi wa Gomara ibaza abantu bapanga bakayipangira mu nama irimo n'abasivili mu nama umunyamakuru ashobora kujyamo akabimenya barasohoka n'ose amafoto twayakweye barasohoka bakabikubwira barasohoka bakubwira ati byagenze gutya so ni amakuru nyine aba abazwe kandi kimenyemenye cy'uko ngo FDR igomba gushyirwa imbere ndetse iri no kongererwa imbaraga urumvira bari kuyirifosinga nuko bamaze igihe bayiha imyitozo iri mu kibaya cya Samusamu muri Samusamu baratozwa n'abanyarumaniya barabazungu nibo bari kubatoza kimwe na FARDC ariko bo bari kubakarishya birenze kuko nibo bantu ba mbere bagomba kujya kuri front ya mbere muri Nyiragongo front ya mbere muri mu gice cya Sake Minova bagomba kuzagenda imbere bazajya baba advance party kimwe na Wazalendo bakajya imbere ko nibo n'undi babasha Wazalendo yo inshingano bahera muri iki gihe ngo nukugishotora nibyitwe ko nk'ibyiri gukora muri iki gihe hanyuma agira ngo na ministre namuze ariko abantu bakurikirana bari muri inama bamwe na bamwe nk'abantu twabashe gukora aya makuru kandi gushaka kintuza kiki kaye kareba mu Ventura uruma kuko hari amakuru nabonye ko nayo ishobora kuba irimo iri forcinga oya birahari nanjye arabona yibonye irimo kwanza imirege ishobora kuyigiye gufata Sake Burundu hariya hose ikabakoramo ikabigeza biranavuga kuri kwegera Butembo hari amakuru navuze mbona kandi nako twenda tukina ngo nuko imunsi harabaza rendo babiripotinze kuri M23 mu gice cya Kirumba reka nkwereke kano kantu aka kano iyi ni M23 handi irimo iragenda za Kirumba irerekire he irimo irajya imbere wayibonye ntako iba yikoreye reba ibyo bikapu abasirikare baragowe bari kwa avanse nta kurwana se hano bari kugenda usura atari muri deployment wabonye ndababona rwose ku bikapu kandi urabona M23 ibonye ntiyo hari icyo isukwayo ntago isa na FARDC uburyo abasirikare babo bameze uburyo bitwaramo ibyo babikoreye umusirikare wa M23 igikapu bayikoreye ntago mu FARDC agitwara ku murongo ntago iyo n'ukuntu bagenda ku murongo ntago mu FARDC agitwara n'uburyo bihuta na courage bafite so urumva rero ahose niko biri hanyuma Olivier abantu bakurikirana politike yo muri Kongo ndetse n'abakurikiye inama benshi twabashe gukora n'amakuru barakubwira ko uyu ministre Jacquemin Shaban yaba yarabeshye abaturage ndetse yasize akongeje umuriro muri Butembo akongeje umuriro muri Ituri gushuka abaturage ngo bafate imbunda gushuka abaturage ngo bafate intwaro abandi bisiga imiti bajye mu rugamba n'ibintu bakomeje kwibaza ati uyu muministre yisubira Kinshasa ariko no gushora abantu mu rugamba asize akongeje umuriro ati umuriro ukongeje urumva asize hafashe decision zo kugira gute zo kujya gutwangiza urugamba kandi urugamba rwa kufana kwambana urugamba rw'umuriro urugamba rushobora kujya gute gusiga ruhindura ibintu urumva yego ubwo iyo yari ingingo ya kabiri tujye ku ngingo ya gatatu noneho
ariko bavugaga aya makuru nubwo ntari kwibona ko na ibyo nasomye nuko ko mu Ventura iri guturuka kicanga bari mu makamyo harimo na yandi batse Sadeke bapakiye mu basirikare benshi bari kuza binjira binja muri axe ya hano ya yasake yewe ko bashobora ko bashashango ubanditsemo ko bashango kugira ngo bafungure sake bayihuze na rubaya none ngo amawege basha kuzamuka atagiye kuzenguruka iryo ngingendo ziba ndende aba kongoma niko bari mu bavuka ni bari shyira mu mabuye bahita babijyana mu de bazi ko ne mu Ventura ishobora kuba igiye kuza ahubwo ishobora kufata umujyi wa Goma ikawukanda none ibyo yita kuwukanda burundu burundu kuko ubona ko yabagira impuye yarababariye kandi kubabarira kwabo ntibabimenya ubona ko yaretse abaturage bajya guhahira muri za mazarucu na masisi mu kujya guhahirayo babasha kugira ibyo babona nubwo bitari nka mbere ariko biragenda iramutse ifunze byose bari abantu basafaringa so kandi Olivier ubwo ahangaha nyine muri ino nama icyo twatwana kivuze ko tukirebaho cyane bano bantu bafashe umwanzuro banabwira impunzi ko zidagomba gutaha ntibagomba gutaha babujwe gutaha ubundi muri TV byabo ko bagomba kugenda gusubira mu iwabo ariko ntabwo bigeze bemererwa baragerageje ko biranga rero ahangaha kandi urumva ya hose niko bari kumwe n'abayobozi bazenguka muri izi nkambi nazivuze inkambi bazengurutsemo no ikintu abantu bashobora kwibaza ukibaza bari muri TV bari muri ya ceasefire ariko aba bagabo n'aba bagore bati abaturage ntimutahe mugume hano kandi ubundi humanitarian travel yashyizweho kugira ngo habeho uburyo bwo kujya gute bwo kujya impunzi zitahe nicyo yatumye America inayisaba inayishyiraho rero nkuko nari nabivuze n'ubundi muri mu bintu by'ingenzi byari biri muri no operation nuko FARDC na MONUSCO bagomba gukorana mu buryo bwa hafi bon ngo ndetse banagabagabanye aho buri wese agomba kurumva kwiyumvisha uburyo ingabo za SADC za FARDC za MONUSCO wa Zalendo FDL barwana kuri komandi imwe ntago bishoboka biragoye bagomba kugabana ibice ikindi ikihari nuko kimenyetso cya mbere cyuko bihari muri kiriya kibaya cya Mubambiro hari ingabo nyinshi cyane umuntu wacu wagiyeyo yambwiye ko hari ingabo ku buryo wibaza zimeze nk'uburo uburo ni benshi cyane bahamba ngombe mu Ventura nayo kumenayo yego bahashyize ingabo nayo mu Ventura umviri kumenayo ikindi barimo barubaka urukuta bagiye kubaka urukuta rw'amabuye rw'amabuye nuva ngo bagiye kwashyira n'urukuta rw'amabuye urumva bagiye gukora indake z'amabuye nizo bagiye gukora kandi ngo bagomba kurwana mu duce twose muri no operation uduce twose turimo aho imvetrose igiri bagomba kuturwaniramo SADC rero ngo iyo ikaba yamaze no kwemererwa imishahara abantu muri SADC bemera imishahara nka motivation ngo ni motivation yaje bakita gute monaka prime mu kinyarwanda ahita gute agahimbazamusi bakemerewe ndetse basinya andi masezerano ko bagomba kurwana SADC yego urabyumva ute bo kintu giye niko ndi kubibona SADC abwo banza umbwire baricamo ibipande gute bamwe barajya hande he ndabikubwira nyine tubanza kwanza wumve SADC noneho ifite iri commitment ifite commitment yo kuza mu isanzwe itari committed yo yari yacitse intege byagaragaraga byagaragara rwose hanyuma bongere nabo ingabo n'intwaro muri kino cyumweru urabizi ko SADC ya deploy inzi hari ya basikare 300 ba Malawi na 300 ba Tanzania bo uko ngera mbibona mbona M23 iramutse itakoze agakoryo nayo urugamba rwayikomerana mu minsi igiye kuza kuko igiye guhurizwaho igiye guriraho indi imwe kuko uri kwibaza ariko nanone wareba situation yayifata ahantu kuyikuramo bigoye nanone hano mu kibaya ahantu kuyikuramo biragoye ariko mbano wago bari kwitegura abantu bari buriya kubaka indaki bajya kubaka indaki y'amabuye y'amabuye ntago barakaniye ntago bashaka kwavuga ikindi kibazo rero iyi koalisiyo yakaba igira neza ikomera itari mu FARDC ako amaganuzi ko bakuye mu FARDC meki bakuye mu FARDC ndi bwo rugamba harimo FARDC ni ikibazo bivuga ngo ni insinzwe barimo uramotiva SADC uramotiva abana ariko
effort de situation yabo nimbi ni chaotique bariho nabe ngisho gusanga amaze ameze nk'atatadahembwa nta biryo abantu batarabonye bibirete kwishobara zibiri ibyo rero ntago umuntu muzaye kurwana ku Rwanda aziko bagwa 2000 by'idolari ntago bishoboka ngo uje mu Rwanda kimwe ntago muzamutse azatanga amakuru tu ntagira umuntu ubwira ati ndagukubita 500 dolari we mbwira turi 500 dolari za uzaje uzibona tu bazatanga amakuru icyo nicyo kintu cyambere cyangiza uru rugamba no ngo FRDC nibi kibazo sibushize twaganana ngo uburyo karayire ntuza yanze kwigukorana na ntuza gukorana na FRDC abatereka da barase nakorana nabo ati nabagamba mbangambana nkicwa ahubwo nuguvuga ngo izo operation Monisco n'iki byose zirimo FRDC meki bahashirira kiretse niba badakorana kanone nk'igisigare cya leta ntago cyaburamo ntago cyaburamo kuko urumva ugikuyemo wabo ugikuye mu rugamba gisigare cya leta bya bigoranye cyane rwose kuba cya bakora operation kitarimo byaba ari ibindi bindi so rero hano bano bemeje kurwana hanyuma rero tujye kubihe byanuza yes faste Bonjour. Ni mu kiganiro ko nzi kuri umusirikare ntabyo kujya kukubaza ngo uri tayari turi kuganira kuri operation iri igomba gukorwa na FRDC Monisco SADC ingabo z'u Burundi FDR ni operation yavuye mu nama yakozwe bigashyirwa hanze ku munsi w'ejo inama yari ihuriyemo n'umugabo w'ingabo wa FRDC n'abandi bayobozi bemeza ko none bagiye kurwana mu bice byose bitandukanye ndetse Monisco yabemereye ko igomba nayo kurwana hanyuma SADC nayo bongeye gusinya amasezerano no guhabwa kwemererwa imishahara kuko bagomba kurwana kandi bakarwana nko muri Vietnam bararwana ngo intambara nyuma ni kufa na kuhambana ni gupfa no gukira no gupfa no gushikura babwira abaturage ko batagomba gutaka kandi batazongera gutuka Monisco. Hariho tuma turibaza iyo operation iraza guhira nde? Bo. Nuko dusanzwe tubivuga nkuko tuzi tumenyereye intambara ya FRDC na M23 intambara ya FRDC n'abandi bantu intambara zose zagiye ziba muri Congo mu myaka yose yagiye ishira ibi bintu nta hantu njyewe nkunda kubivuga nta hantu na hamwe nigeze mbona FRDC itsinda buriya no ku gihe cya ntuza cya RCD mu by'ukuri ntabwo leta yigeze itsinda RCD yego bo barababeshye bemera imishyikirano nyuma baza gutanga za ruswa abasirikare bari muri RCD bakagenda bajoininga gato gake gake ingabo za leta ariko mu by'ukuri na Olivier aze kukwibutsa nta hantu na hamwe tuzi byibura no muri iyo myaka nuza FRDC yigeze yaka ingabo zarimo kubarwanya ahubwo iteka buri gihe wasangaga hatsinzwe banatakaje ariko Faustin hano harimo SADC hano harimo Monisco harimo FDR harimo ingabo z'u Burundi erema nshyashya ziri mu ntambara muri iyi ntambara bitandukanye n'iyo ya RCD harimo ingabo z'u Burundi cyo ingabo z'u Burundi ku cyo cya RCD zarwanaga ziri kuri RCD nibaza RCD cyane ni FDR uko abarundi nabo barwanya ni kuri FDR bari kuri side ya FDR uyu munsi abarundi cyeye baje muri Congo ku bwa FDR ariko nyuma ntago burya bari barimo yego ndashaka gukoreka ko iyi ntambara ntago kiri ya FRDC gusa harimo SADC harimo Monisco harimo Burundi
ntacyo ntacyo reka reka mbikubwire ejo bundi umvishije inama ya ANC yabari abanya South Africa by'umwihariko ari amashyaka afatanyije na ANC ibyo riri ashaka ry'abazungu ryabwiraga re muza ANC barababwiye bati abasirikare bacu icyandire bari in discipline cyago bari abasirikare bari kuri calibre yo kurwana na M23 n'abanyarwanda rwa mugabo yawe yarabivuze umuzungu arabyemeza rwa ati abasirikare bacu ntago bari kuri calibre yo kurwana n'abanyarwanda arongera aravuga ngo basabye umuntu wari ukuriye iyo nama ko yagenda akabwira perezida bagacyura ingabo za South Africa kubera ko nta bushobozi bafite bwo kurwana muri Congo icyo bazakora ni ukurwanira yo bagashira rero ibi bintu icya mbere Amerika irabizi iriya ntuza yaba arabizi kubera ko aka gahenge bongeye none ejo ntuza two weeks za mbere zarashize baraza bongera agahenge ntawe baganiriye nawe njyewe nabibwiye ba Shadrake ejo bundi ndababwira nti ibi bintu byanga bikunda bifite icyo bihatse bishobora kuba kuzateza akaga M23 cyangwa se bigateza akaga FRDC iyi rero iyi ntambara uyu mugabo wo muri ANC yarayivuze iyi ngiyi murimo kuvuga yarababwiye ngo intambara nibwo igiye gukomera muri Congo ati kandi abasirikare bacu nibwo bagiye gupfa bashire yarabivuze cyane pe ati hagiye kuba intambara ya nyayo ikomeye ati kandi ibimenyetso twabonye bitwereka ko abasirikare bacu batari kuri calibre yo guhagarara imbere ya M23 n'ingabo z'u Rwanda so icyo nge rero navuga icyo nge nababwira nonaha nibarwane byeruye yego bitari ibyo gushimashima babeshya ngo wazalendo ngo zirimo zirarwana kandi ari leta iri kurwana na FDLR bari mu mutaka w'iyo wazalendo ahubwo nibarwane byeruye maze niba ari abagabo ba M23 bya birindiro cyangwa se M23 nayifatiye iyo ntara reka bafate n'uwo murwa mukuru ibi ntambara intambara zo kubeshya beshya zo kumara abasirikare gusa yego ugumye kudukurikira ntuve kuri telefone natwe turagumya kuvuga ku ngingo zitandukanye tugiye gukomeza urashaka kumubaza se icyo nashaka kunganira Faustin mukanya narindimo musobanura Meki mubwira ko muri ibi bihe byose byagiye izi ntambara zagiye ziba zirwanwa n'abantu bamwe kandi ubundi kozi zikaba ari za zindi wenda aho bitandukanira nuko nkuko wari ubisobanuye mu kanya kuri LCD na ntuza na CNDP hagiye hazamo inyungu bwite z'abantu ku giti cyabo cyangwa se ruswa bigatuma ibyo abantu baharaniraga bikavaho kuri iyi nshuro rero ibintu byarahindutse niyo mpamvu ubona nta mishyikirano ibamo ari imirwano kuba rero bakwigira gutya bakishyira hamwe MONUSCO bakajyamo Meki na Musoni ko buriya mu mirwano yo mu bihugu byacu byo muri Afurika kwizera ko umusirikare wa Loni yazaza agapfira igihugu kitari iki n'ukuntu tubazi biba bigoye barwana ariko harimo uburyarya ikindi cya kabiri mubwira yuko kurwana bari kumwe na FARDC ubwayo ari ikibazo ntago iri motive y'ubwayo ishobora no kugambanira aho bose bakahashirira niko njye nabibonaga kandi ikindi iyo mirwano nubwo yaba ikomeye yakemura iki kibazo yaba imirwano ikomeye nimba warakurikiranye ngo kera uzashaka ibaho ngo ni Saigon Redon Saigon muri Vietnam uzabona uko byagenze byari bikomeye cyane hapfamo abantu benshi ariko hakemura ikibazo nk'iki bavuga cy'umujyi wa Goma n'iki kandi ku rundi ruhande amakuru dufite n'ubwo bari kwiyangaje bajya hariya M23 nayo nta iri gukora bucece nta bintu bye bigaragara basho ishobora no kubitesha ibyo bintu bitaraba birashoboka rwose ni mujyi wa Goma ushobora kuba bari kuvuga gutyo kumana none nka saa munani z'ijoro M23 irasa amasasu mu mujyi iriyo kuko n'ubundi bivugwa ko irimo ifitemo abarwanyi benshi
Okay, no, no, fose ukomeje kudukurikira, yego twakomeje kwindi ngingo tugiho ikintu no tugiye kuraha handi zangabo zashyizwe nushaka ijambo uraza kutubwira. Oya, oya utaranya kijambo harako nongera kugatoya kuri ibyo yaravuze Olivier. Yego. Ya ibi ngibi leta ya Kongo ya irimo gutangaza ngiye ndi kubikubwira iriya yanama ni ugukangata n'ukubeshya sindahasa ntituri hano ibyo kuvuga ngo bazanye ngo intambara karundura simusiga none se ni uwe mu generale mushasha bazanye nabahe basirikare basasha bavuye ku kosti muri Israel cyangwa muri Korea baje kurwana na M23 ni ikihe kintu gishasha kije ku rugamba uretse iryo kangato ko kubeshya ejo bundi mwumvishe ko bazakoresha n'abarozi bakayiroga iyi ntambara bagiye kurwana yabaye ubwo yari ishoboye ikabayo yanyaye none hinarenze uko yari imeze byakorohera M23 gufata hanini kuko ntabwo nge mbona FARDC tsinda M23 cyane ko M23 ifite ikiri kurwanira ifite impamvu kandi ya mpamvu ntiyigeze yumvikana. South Africa umuyobozi muri ANC urabizi ko ngubu ari ntuza ari amashyaka ahuriye hamwe ni koalisiyo y'amashyaka ntago ANC none hari ryashyaka rigomba gufata umwanzuro ryonyine baravuze ngo dufatanya na FDLR kurwanya na M23 dufatanya na Wazalendo n'abasirikare bacu bafite ikinyabupfura gike ntabwo abo basirikare uyu munsi wa none aribo bari buze gukura M23 mu bihimbo icyo ndakikubwiye kuko Olivier bivuze ikindi iyo koze ruswa zabaga muri RCD kuko n'ubundi abasirikare benshi bari muri RCD nababaga ku bwa Mobutu bari aho ngaho ntaho batandukaniye na Katanyama z'icyo gihe ariko uyu munsi wa none waya gusanga abasirikare bari muri M23 n'abasirikare b'indobanure bababaye bafite ababyeyi babo hanze mu buhungiro bafite abavandimwe babo bapfuye muri izi ntambara kuva ku gihe cya RCD na CNDP na M23 ya mbere n'iya kabiri buriya twese twatakaje abavandimwe barabizi icyo barwanira barakizi baza abasirikare barumuna babo cyangwa bakuru babo baguye kuri ya rugamba kandi bazira iyi koze ya none y'uyu munsi. Yego. Nabwo rero nge mbona hari ikigomba guhinduka ku mbuga y'urugamba ikintu gihari abanyamerika barabizi ibyo barimo nabwiye abantu ko iyi ni imyiteguro yo kugira ngo intambara ikomere cyane kurusha uko yari imeze kandi bikashya byerekera ku ruhande rwa leta ariko mu by'ukuri nzi neza ko barimo kwibeshya intambara nibe M23 irwanirwanye idasiga na gace na kamwe inyuma ndaje ndakomeza ngo ukurikire ariko nako narishatse kongera kugira sawa uragenda udusaye ijambo hanyuma Olivier tugere rero kuri za place bano abagomba kwitabira iyo operation bagomba kujyamo twagiye ingabo z'u Burundi ngo zo zishinzwe Minova axe ya Minova na Rubero Minova na Rubero yego muri ino operation igomba gukorwa ingabo z'u Burundi zirongerwa muri Minova no muri sango zihari izindi ngo zizagenda kuwa mbere batayo yazo batoye ingabo z'u Burundi izagenda kwa mbere ijyanye na babandi bitwa Satani kabiri bagiye muri Rubero bamwe gipassing babandi bazengereje umujyi wa Goma nasubwo urumva umuntu uvuye ku ikose ejo bundi utaragiye experience yo kurwana n'u Burundi tuzi uko buhagaze urumva abo bantu hari umusada bazatanga yahubwo ikintu nabonye mpano ingabo z'u Burundi hano hantu barazirushye uze kureba nitugera kuri Tanzania na Malawi basanga bari hano hafi aho ndahita baravuga bati bo bibereye muri basanga bari muri yesa bavuga ati nibikomera dufite uburyo tuzakora wizoro twigendere ari ingabo z'u Burundi bajyanye muri Rubero zizajya he no operation fu mu biro utaka kabisa bagiye muri operation ya Atari so hano rero ngo zigomba kugwa mu Minova zindi zikaguma zikajyanwa amuntu za hanyuma South Africa na Monisco bo babashyize he sake ubwo ko narabahanga ahantu hari ikibuga cy'indege babashyize sake South Africa kizakora muri no operation rero izagira gute nko ku backing izakora izita ku cyane cyane kuri ku matirari ntabwo izajya muri fro izakora urukuta we na yo na Monisco urumva babashyize sake bagiye kurinda umujyi wa Goma none se kwaze kurinda muri sake mu ventura ni winjiramo inzira ijya muri Goma ni sake ako uzamayira yinjira muri Goma ukuntu angana hanyuma turebe none Tanzania na Malawi bashyizwe Nyiragongo ahantu bita mu majagi ya Karangara cyangwa se Karangara
muri rusange urebye bose bakoze igikuta kivuye mu bambiro muri zasake kuza ukagera za Nyiragongo kugenda kugera hari Nyiragongo hari yonde ne kubwiye ko ni Malawi nanuza na Tanzania bose baje hafi na wavuze muri abanga nta numwe waje Rubero FDLR FDLR zagenda mu bimbere iri ku muri advance part yo FDLR uvanga yo igomba kuba iri gutozwa zose zigomba kuba ziri hano hafi FDLR yo kuko ngo ariyo izi mu Rwanda rega bagabo baravuga bati iyi ntambara tuyitsinze tuzerekeza mu Rwanda so uvanga ko ariyo izi mu Rwanda izaba ari umugide umuntu wanje ari mu nama nyine nabuzima imbaraga se FDLR kuyizana imbere kuyishyira kuri advance part bakanubaka ari izi mu Rwanda ubwo bivuze ko yo izanarwana inerekana amayira niyo muyobozi w'urugamba bo initirirwa urugamba yitokora abanyarwanda baje gukora ubutegetsi bubi yego mvuga ngo bazakubita mu Venetruba uko babivuga cyangwa se uko bari bitekereza mu nama yabo niyo amara kuyikubita banakomereza bakubita nuko nyine FDLR niyigoma no kujya byabakundiye ba niwo bazi imbere nyine kuko ari abanyarwanda ngo batashye wabo ariko byo nkubura ku byo burasazo ko bitandukanye muri FDLR nta abantu bo muri ntuza muri masese bayibamo kandi noneho ikintu gitangaje muri iki gihe bose bamaze guhabwa uniform nshyashya za FRDC ubu ntiwamvuga ngo nguriya ngo ni FDLR ngo ni kereka mwicaye mukaganira kuko nabuze mbaza umuntu wari uriyo arambwira ndavuga se ko nari ndimo mbaza umu general uyoboye FDLR muri Rusayo ambwira ko bamukunza kumwita John Mudenge ariko iyo ari muri FDLR aba yitwa John Mudenge ariko yaba ari muri FDLR yitwa gutera yitwa Wayemba Mudenge John asitwa hindura amazina nyine bisaba kugira ngo umenye bisaba kumwicarana nabyumvishije se ndatangira kuri ya speech nanone yuko nta ntambara izabera ku butaka bw'u Rwanda iyo operasiyona yabakunda kwinjira mu Rwanda izabanze icyabakondira izabanze bakondirwa no kwirukana n'umwe turi mu kibe hano muri Nyiragongo ivyo niba bishobora n'ibindi bazabikora binjiye iri ruguru byagenda gute naho nyine ni kukubwira niba bashaka kwiyahura wenda kwinjira birashoboka oya niba bashaka gukura Venetura mu kibashye bakabasha gukora ukuta rutuma itinjira aho yakwinjira hose bazaba bayishoboye mu kibaya mvuga ni ukuvuga ngo kuba bayikura kuri Nyamushwi Kanyabuki Nyundo Izuru Buhunda ukazamukana za Kabuhanga niba bikora ibyo ngibyo urive bazaba babishoboye kuko iriya misozi intambara yabayeho kugira ngo Venetura igere hariya urayizi nawe yabaye intambara hafi iminsi ine no kugira ngo n'inshuro bagerageje kuyikuraho bikabananira Bizuru yari iminsi ine Nyundo nayo ubwayo yari iminsi nk'itatu kuvuga ngo bayikuyeho bazaba bayishoboye ariko ntibatarabikora ibindi byose ni inzozi ni nko kuvuga ngo muri Sake bazayikora muri Ndumba ngo bayikure Karuba niba ikura kuri za Karuba na za Ndumba n'iriya misozi yose yo hejuru ya Sake niba ramuka bayikuyeho bazayirukankana n'ahandi hatarimo ubushukanyi buriya hano nahoze mvuga ko Sadeke irimo irashuka na Monesiki irimo irabashuka harimo ubushukanyi wowe umuntu amushonga uzamwinjiza mu Rwanda kandi uko tumaje kubara kuri geography bigaragara ko simbihakanye ko kwinjira mu Rwanda biroroshye sibyo ushobora no kuza ku mupaka birukanka gutyo bakinjira mu gihugu bashobora no kurasamo kuko urugamba bashobora no gukoresha tirari yabo wenda hariho n'abasirikare bake bakinjira mu gihugu yego SK nkuko afande James Kabere yabivuze ati kwinjira birashoboka ariko gusohoka aba namuzegeze kwivuga bati kwinjira nibyo ariko gusohoka ariko nanone nta yandi mahirwe bafite kuko nanone byose n'ubundi goma nifatwa bazafatirwamo iyo hari icyo mvugaho gato ahomeke ibyo byo kuvuga ngo bazinjire muri goma muzi neza ko iyi ntambara ijya gutangira iyingiyi barimo nonaha gahunda ihari n'u Rwanda nzi ko rubizi rufite ubutasi buri ku rwego rwo hejuru gahunda ihari ubundi ni iyo gukubita M23 bakajya mu Rwanda n'i Uganda bagakomereza mu Rwanda icyo ni ikintu buri wese azi yanazwi na Never Kinshasa yaravuze ko bagomba urubyiruko rugomba gufatanya bagakora ubutetsi bw'u Rwanda ibyo Never ubugabo z'ubundi zikurwanira he muri Congo Kisekedi abivuze kenshi urumva ari ibyo bavuga
ibintu bizwi wenda bidategerejwe nawoze mbona hari umuntu wishyuza wishyuza never ngo amubwira kameza 6 ashiza bivugiye kinsha sa ugereje mu irahira rya Kisekedi ati kutarabikora arabikora se arabikora amasaha biyo barayafite yo kumara muri Gisenyi genda kubwiye ngo baramutse barashisasu rimwe mu Rwanda rya nyaryo bagatunga umututu mu Rwanda ntanubwo bamara n'amasaha 24 mu mujyi wa Goma cyangwa Bukavu icyo ni njye kikubwiye nta muntu wundi njye na ntabwo ndi kwirirwa njya kure ubushobozi bw'ingabo z'u Rwanda ndabuzi ntabwo ndi mukuru cyane ariko se ndi umwana ku buryo nyobewe iby'inkotanyi zikora n'intambara zarwanye ubu rero kuri gahunda bafite yo kurasa M23 bakayikura muri Congo u Rwanda na rw'ubwabwo urabizi neza ko ari kwisha maneno M23 niramuka itsinzwe n'abanyarwanda na RDF irabizi ko ari izakurikiraho yego so icyo navuga rero abangaba ndi kukubwira nibaramuka ibyo byo kuvuga ngo FDLR ngo bayegereje ngo ku Rwanda ntabwo ejo wundi numvishije ikigarasha kiba muri Amerika kivuga ngo RDF birimo irateganya ibitero byo kwirasa Gisenyi ngo kugira ngo ibone ngo ikwirasa muri Congo neza nabibonye kwa Jean Paul ni umugabo umunyarwanda witwa Jean Paul wanga u Rwanda kurusha ibindi bintu byose bibaho mu buzima bwe nkurikije kwiganiro byo njya mbyumva yanga u Rwanda n'abanyarwanda n'amahoro y'abanyarwanda n'amahoro y'umuntu wese uvuga ikinyarwanda igihugu cyose yaba arimo rero we yabwiye abantu ko leta y'u Rwanda RDF irimo guteganya kwirasa kugira ngo babone uburyo bajya muri Congo kumugaragara ariko impamvu bivuga arabizi ko wenda abo bambari be abo ba FDLR bari guteganya kurasa mu Rwanda kandi ko nibaramuka baharasha isasu nakubwiye nta nubwo bazafata Goma gusa nabo kandi zafatwa bazakubitira icyarimwe bazakubitirwa icyarimwe kandi nta masaha 24 Olivier ni mukuru nabonye ari mukuru wenda arabizi nta n'amasaha kandi ni ugufata amategeko zitabarika icyo cyo wicare bakizi ibi ngibi ya ni ibintu tugomba kwicara hano tuzi okay yego dukomeje ikiganiro hanyuma rero muri urakomeza wumve urajya udusaba ijambo Olivier ikindi gikurikiyeho nuko nabivuze wazarendo yo nugushotora niko kazi kayo hanyuma ikindi gihari hano rero nuko indege zose ibone yavuze indege zose ni kajugujugu ni skoi ni drone zose buzemerwe ko zigomba gukoreshwa muri urugamba ubu nta zihagaritse oya ubu ngubu bagiye kurwana urugamba ariko nyene ubundi zirare ko ntizigenda ari mpamvu tuma zitajya kurwana ntacyo reka turebe wazanga bafite umuti uwe simbizi ibi rero ibi yego bo abantu bagiye bareka kubeshya my dear bro ntabwo nshobora kuza ngo ngukubite urushyi ejo nze ngukubite umugeri ejo wundi ngukubite ikofe ufite ikintu cyo kunkubita warakibitse ngutegereje none tutegereje kuzakizana byagenze bite sukoyi nta bushobozi bwo kuguruka ifite drone ntabwo ikintu gihari bagiye gutegura abasirikare benshi bagende barwane bajye kuri front line barwane ariko nta kintu niteze gisanzwe cy'indege zindi z'ubundi bwoko zidasanzwe zije kurwana na M23 kuko ubwo bushobozi bari kubukoresha umunsi M23 yafataga Bunagana ntabwo bari bukoreshe M23 iri kubarizwa ikirumba muri Rubero yarenze teritwari ya Masisi na Rucuro iri Rubero none ngo ugiye kuzana sukoyi warazibite se ngo uje uzireba ku meza mu gitondo ubyutse kuri breakfast komeze yego dukomeje aha rero nyine muri iyi nama nabivuze yarimo abaminisitiri irimo Cirimwami irimo Charigonzo irimo na chef d'etat major wungirije bose bemeje ko urugamba bagiye kurwana n'urwo gupfa no gukira twari twavuzeho ariko abakurikiye inama bamwe bari bari hano bati ibi ni ibyerekana ko umujyi wa Goma mugiye kumeneka amaraso menshi
Ariko nyine naho nanye nabanyunsa no banyujemo ijisho inama itegura operation za gisirikare izamo abasivili gute ya ba député n'iki byose udeja arimo ministre w'umutekano mu gihugu yoboza ministre de terrier hari gwa se ministre oya ubutegetsi ubutegetsi bw'igihugu ariko bazana ibyo umutekano biri mu ntuza yibo oya birebe neza kuko ministre wa interieur ubwo mu bintu bya mbere yeretswe muri runo rugendo yagiye mu kibaya hano cya Kibumba yagiye mu bice bya Mubambiro yagiye za Rubero ajya za Butembo izi nama zose yaragize yego nje ko mbibona nibyo koko umutubwiye turebeye hamwe yuko abayi bari muri nama imyanzuro ariyo bemeje yego ariko none tuniye ko ndi kwibaza operation za gisirikare nakubwiye ngo ibyo rega nibyo uri kwibaza ariko bo ibyo ni formule yakozwe ubu uri kubyibaza nakweretsa amafoto yabo siwe yabonye hari ugari photoshop ari amafoto ibindi rero wowe uri kwibaza ni analysis nyine nkawe nico cyakwerekana nyine leadership ya Congo ishaka kwigiranya n'u Rwanda cyangwa igiranya n'iya Uganda cyangwa igiranya n'u Burundi cyo niyo structure yabo ashaka gukoreramo noze kuki uyu munsi guverneur ntuza guverneur kimwami general yoboye intara ya Kivu y'Amajyaruguru baye muri état de siège none ibyo rero birashoboka kuki uyu munsi none bazana bazarendo abaturage mu bakabaha inta imbunda bo ariko aho uko tukujya tuzamuka ndi kugenda rimwe na rimwe credibility y'ubushobozi bw'urugamba imbere mu 23 ngiye igende ishira uyu kaba bari bafite amafaranga uyu muhunde ntuza Jacmin ari Jacmin ntuza uriya nzangi nabandande bose barasumbijwe nibo bantu bari kukongeza umuriro baje muri guverinema bwe ati wanyu haragiye baje kukongeza umuriro hanyuma kuwa mbere nibwo iyi satani kabiri ingabo zabo zigera ku 500 urabizi ko bari hano muri Rusayo bagomba kuva hano mu Rusayo berekera Rubero bamwe bavuye ku ikose yego abanga urabizi ko bari bamaze iminsi barabujijwe kugera mu mugi kuko ngo nibo bantu barasaga abantu bakanabiba rero kuwa mbere kujya Rubero yego kuwa mbere bazajyanwa Butembo Butembo nyine muri Butembo niho bazajyanwa hanyuma abangaba kandi bazajyana na ningabo z'undi umugaba w'ingabo wungirije wafarageze niho babwiye ati imikino yanyu imigaryo muyikuremo ko akazi karatangiye urugamba nibwo rutangiye yabibabwiye ku munsi w'ejo nyine ubwo bushobozi nyine ngo ibivemo birahita bikunda ibyo simbizi nyine tuye turi kureba amakuru hari ahubwo turaza gukora analysis hanyuma bazajyana nyine na bata imwe y'abarundi cyane nabivuze ikindi FDLR igomba kujya imbere ariko ngo ikibazo gihari uyu munsi nuko FDLR ari bakeye abandi bari hirya bageze ni bakeye nyine icyo kibazo ntago ari benshi uvuga ngo wakurikije uko babifuza mu bushobozi nicyo babashakaho baravuga ko ari bakeye baravangana nyatura nyatura sezo ako nuri ni bimwe nyatura zo zirorohewe zo zi muri masaha umwe turi kuzi kubitagura zirorohewe nazo ntago zorohewe hanyuma rero nabikubwiye muri advance pata FDLR igomba kujya imbere kuko yo yanatangiye gufata imyitozo hano muri muri kibaya cya Samusa muri Mubambiro niho bagomba kugira na South Africa y'inyuma tugeze hani ngo kandi imyiteguro ubu wazarendo na FDLR yego bahawe abo muri Nyiragongo Nyiragongo na abo muri hera bahawe imodoka abo muri Rusayo na Karangara bahawe imodoka za gisirikare zibafasha guzenguruka nyine muri cya kibaya cya Nyiragongo FDLR na wazarendo ubwo urumva harimo abo kwa Janvier kwa Domi ndetse n'aba ba FDLR bari mu kibaya bose bari mu bari rusa abari rusayo n'abari hano ntuzakarangara nibo bahaye imodoka zigomba kubafasha cyashya hanyuma bazakorera hehe hano mu bari hariya nyine niho bafite ibigo nyine yego bo ndi kwibaza muri gupanga imipango yo gutera u Rwanda hanyuma muri santimetero za position z'ingabo za RDF imbere yanyu ubwo bantu ntago bari gukora mission suicide yo kwiyahura bari kwiyahura muri gutapanga operasiyo ku Rwanda kandi urabizi ko ingabo z'u Rwanda zifite position ku mupaka hafi n'ikibaya ubwo muraza mwazanye imodoka ntago ziko bakubitira no mu mbavu ayabwo ntibanatekereza bajye bareba imisozi yose iri haruguru yacu uyu musozi wo hejuru ariko uyu wa Rubavu uyu wonyine ureba bareba mu bwonko ureba umujyogoma wo wose oya rya no kuyu nguyu w'ahantu hakubye nawe ubwa wawe ureba jya hakurya iriya za kigufi hariyo nengo irebayo iyo wajya muri ya misozi indi yose yo mu kibaya yose yose urabareba so hanyuma Olivier ahangaha rero naje no kumenya Sadek ubu muri iki gihe iri
irikuwa mnuzi, irikuwa hanbita muri karitsiye generali ya Yase. Ubu ni hamwe Yase yariri niho ubusadeke nisa nkaho yayisimbuye. So rero Olivier ngai nguko rero iyo operation nuko iteguye abagomba kwibamo nuko nguko kandi ikintu nyamukuru intego nyamukuru nuko irukana M23. Bo na wenda tunagana tutatangikana nanabikubwiyeho biragoye kuba abantu ba Reisisa bakorana na FRDC. Cyo ni cyambere FDC nta motivation nta morale kanuwo ngo hari prime ababongera amafaranga agahembaza musiki kemera ababandi Monisco bahembwa ifaranga byinshi abwo abasadeke Sadeke yongere yongerewe amafaranga hanyuma Monisco cyayibayeho cyo bayongereye igihe yo numva ngo mission yiyongereye FDRR nayo yo yense urumva nayo babaye hay motivation eh n'abayobozi bahereza kandi kindi ubo bari kuri pressure yuko bashobora gucyurwa wawo mu Rwanda birumvikana anako kuma ngo abahungu ngo bese ngo ni satani kabiri bapasinze ejo bundi ngo bizeye umusaro ku rugamba asanga ari abakomando ukabavanga n'abarundi n'abakomando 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 rwose Olivier none se ngo turebe M23 yo yatangiye gupanga ibi byose ntagishobora kuba kubita surprise nabo nyine urabona bo babipanze kandi bikorwa vuba vuba numva ngo ubundi isizi fayisho kujya kurangira bamaze gutangira urugamba rwabo cyangwa se barugeze kure nkuko babyifuza igihe arahubwo M23 yo wamagana yishaka ko kudasirprise muri isizi fayisho isizi fayisho ntago tuyibara ntago ni iki se kandi yubahiriza ko wazarendo wazarendo yabateye birwanyo bagiye gushaka imbunda ziri kubarasa inshuro zose M23 agiye rwana guturuka bonagana wigeze umva ari igitero na kimwe yigeze igaba iraterwa ikirwanaho kandi aho yirwanyo yafata ntihave ni ibintu byagiye bibaho ngo abantu bashagiye bashaka kurwana motifu ntago zabura ariko ikintu mbonamo ni kimwe abaturage baragirwa inama yo kuba vigila y'amagambo babwirwa meke bagomba kubaturage bari kubabwa bari kubabwira ngo mugomba kuguma ntimugomba gutaha kuko Monisco igiye kudufasha kurwana barundi bagiye kurwana Sadeke igiye kurwana nyine bari kuvuga bati mwe ni mugiye kandi urabizi ko no kugira ngo imirwano igiba bagapfira mu mirwano byo gukora mu Ventura yabisha abaturage ariko abaturage no bakwiye kugira kushyira igitutu kuri leta nese none se nimba uri mu nkambi ndaguha urugero ukabuzi inzira ya gusubiza wanyu kuki udashobora kugenda aba bazaba victim urabona imirwano ni aho umu FDC yafata ikibomba akakijugunya mu nkambi bazapfa ngo nguha urugero nk'abari hano Kanyarucinya nabaza kibumba hano ruguru na za rugari none se avuze ngo arahunza ahungiye mu Rwanda sibyo mu Rwanda azuko banza kubakira muri transit kama hariya asha no kudevya ntaje mu nkambi hariya kukabari hariya nkamira akahita zinguruka akicyuri wabo bahungiye mu Rwanda se banyura hehe wibuke ko aba bari ntuza Akanyarucinya hano kuri iki kibaya cyabo hari za wazarendo na FDRR ariko bakunye abaje se bagiye baza hazaga nyine za zigendwa nta muntu upfa kunyura nyine nubwo baracora barabacora oya uyuje gutyo uri kugenda wabongenda hunze unyira hano no mwirimbi rya none se ko bamaze guhunga bari mu nkambi we turareba kwanza batagute batagute kuko guverineri n'aba bayobozi bazagutse mu nkambi babwirwa bati ntago mugomba gutaha nuko abantu bajya guhinga guhaha ruguru ntibagenda erega hari za biranteganyisha urumva nk'umuntu ahunganye nk'abana n'umugore avuga tuse ndasiga abana n'umugore erega niyo kintu cya mbere kica abantu bafite ishingano undati se ndasiga abana banje ndasiga umugabo wanje babura inzira ya panya ibageza muri zone ya Muventura ko bene abo bariyo bameze neza ga ibyo we nibyo uvuga ariko wibuke ko uko yumve ni turi gukora sensibilisation cyangwa ikora campaign yo kubereka ko hari umutekano niko na FRDC n'abandi babwira bati nyamara nta mutekano kandi nimujya turatera ibisasu turabiterayo nitubiterayo muzapfa ibyiza mwaguma hano tukababohora mukabona kujyana niko babwira none se bayobe bagenda bajya babona uburyo ruka nk'abaskuti ibyo ariko reka mvugire uri muturage se ko bazaba bavuga kuri radio bakagagaza puissance ya FRDC gisekere cya munani bakajya ku matwita bakavuga ukuntu FRDC ikomeye wowe urumva umuturage azemera wowe ibyo umunyamakuru umubwira akarindwa no kumenya impamvu ari hariya umuturage uzi ubwenge ubundi uzi ubwenge yakaba yaranamenye ko FRDC nta bushobozi gifite
ariko noneho hari nababandi bafite ideology byibuke neza avuga ati sinjya gusanga aba batutsi kuba bavuga imbere turabona abatutsi cyangwa abanyarwanda bo ni nibintu bizanagorana kintu bikitwa amacakubira shingiye ku muko hari yarabibwe narabibonye nibunagana turi kuganiriza abantu hari abakobwa mwe bafite akabari hari ya ruguru ruguru y'umuhanda baratubwiye te bari abantu ni afite imyumvire y'intera hamwe ba motari bari munsi y'umuhanda ba motari buryo bari munsi yacu bari munsi yacu nabo kandi bakakorera muri muvenetro bagakorera bakabatuyeyo ariko bakabatemera imvenetro yekora ibi bintu byiki byingenga bitekereza shingiye urumva icyo ni kimwe mu bibazo binahari nicyo mpamubwira imvenetro izakora ikintu cy'ambere keneye niyo yanabohora iyi norukivu even uza ubutegetsi bwose buzajyaho gukeneye gukora ikintu cya reconciliation no gukora mvuga ngo mobilisation yihindura yo guhindura imyumvire n'imigirire kugira ngo abantu babashe guhinduka nubwo ngo hari ibintu abantu barenze kandi abakongomani mu myaka irenga 50 nibyo bayoboje kandi nabyo byabazahaje kandi bituma abategetsi babasha kurya igihugu nibyo bituma babasha gufunga ndaguha urugero yibaza abantu babaze ejo bundi ministre akegura ngo kuko n'umunyaka sayi ngo kandi manyema nta ministre bari bafite ngo bagomba kuzashaka umuministre uzajyaho uzamusimbura hanyuma uriya mugore akahita ajya kuba ambasaderi hehe i Brazzaville ni Brazzaville muteganyiriza none se Meki ubu mu Rwanda guverinoma ibiriho bajya bajya kubara aho bakomoka mu turere ntabwo ibyo bazayivamo ntabwo byashoboka kuba nk'iki ngiki kiba cyanyuze mu mateka atoroshye hanyuma kandi niko hirya no hino hari ibibazo hari abazarendo bamwe bakwiye kuza kwiyunga ari kuza kwiyunga nubwo tuba ko hari ababorotse hari n'abari kuza kwiyunga na Mventura ikindi ngo hari umutwe wiyunze na Mventura narawubonye ejo jyewe wo mu ntara ya Chopo uyu rero bose ngo ahise wiyunga na Mventura ubwo tutangira n'imirwano Chopo ni wabo wananga Chopo ubwo ni wango ni Kisangani iyo urenze tetore turi ukurikizaho ntuza Chopo bakaba rero ngo barakose banagaragaza ko ni inkuru imaze n'imisirikira bakoze nyandiko banakuranye n'amasi ngo uretse turebe inkuru ubundi tute tugaruka ture nubwo FARDC ivango irakora operations za nyuma operations zo zigerera ku musozo cyangwa se zirangiza intambara hirya no hino hari ibibazo byinshi cyane abasirikare bakomeje kuyicika abazarendo bakomeje kuyicika abaturage bakomeje kujya gute kwigenza rero no muri kinsha saa muminsi ejo ndesho harariyo ntuza hariyo imyigaragambyo igifatwa hari imyigaragambyo bose bamagana kisekedi so urumva rero hari byinshi aba rero ngo bo muri Chopo bashyize umukono yese ku nyandiko basabaga ingabo za FARDC kugira ngo zirinde teritwari yabo ihana imibi na Rubero muri Kivu ya Majyaruguru aho Mventura yamaze kugera ahangaha urumva ko abangaba muri Chopo bashobora guha umusaada Mventura igihe baba koko nabavuga bati turi muri uyu murongo none se nimba ari wabo wananga urumva nta ruhare abiziho birumvikana birashoboka yes nabyo twahaganiye hejo tuvuga yuko hari abandi bantu bari kumwe na Mventura batagaragara kandi bashobora kuzagaragara isaha yose abantu bazaba ni Mventura nk'izaturuka niruka ngo yige muri Katanga muri Katanga ishobora kuba hari abantu bazavukayo Chopo gutyo Sidiki ho kavuka y'abandi bagakorana ariko ni Mventura kwibona gutya ibita abasirikare batarenze 1000 bingahe ntago bagera hariya okay turi hafi ya kumusozo hari ikindi wongeraho Foste icyo nongeraho nuko FDLR ba amini FARDC yamaze kurwishigishira inabikemuye neza ivuze ngo ni intambara ya nyuma nyine yo gutakaza territoire ya Nani province ya Nord Kivu ntabwo bibeshye na gato rwose babivuze neza ko ari ya nyuma bivuga ngo nibana yibagiye kurwana nibananira bazamanika amaboko Mventura ifate Nord Kivu yose urumva icyo nicyo kintu nongeraho naho ibijyanye nabo basirikare bapasinze ngo ni satani kabiri ni ibintu baba bitirira kiriya gitwaro cy'abarusiya bakoze kigakanga leta y'abantuza y'aba oxida ntabwo arakunga ngo ni abantu
abantu wenda ngo bakomeye bari buze gukora ibidata bidasanzwe. Ibyo bintu ntabwo bishoboka. Ni wowe ukunda kubivuga ngo koze niyo ya mbere ituma abantu batsinda kabone nubwo bapfa, ariko koze yabo yitarangiye nanjye juwanjye yazaza akangira akarwana, umwuzukuru wanjye akaza akarwana kugize igihe tuzabonera ubutaka bwacu, kuko ntabwo dushimishijwe no kuba kuri pasiporo zacu twanditsweho Abanyamerika bakomoka muri Congo kandi Congo itatwemera. Yes. Ntabwo turi Claudia kwitwa umukongomani utemewe, turi Claudia uguhabwa igihugu cyacu cyangwa tukitwa umukongomani wemewe uri fiere yacu. Hano muri iki gihugu turi hari abakongomani bemewe, hari n'abakongomani batemewe, kandi Leta ya Amerika irabizi ko twitwa abakongomani, ariko bazi ibyacu, bazi amateka yacu, bazi ko turi abanyarwanda ku rundi ruhande. Mbese icyo kintu rero twe turashaka ko gicika. Nanjye nkajya mvuga ati pasiporo yanjye iriho Umunyamerika ariko w'umukongomani wenda wo muri Kivu cyangwa se bashobore banatugira abanyarwanda, noneho bigira inzira tumenye aho duhagaze ngo ni hehe. Iyi ntambara ntabwo izabasiga amahoro, my dear, ndabikubwiye twarababaye kandi ni igihe kirekire. Makenga arangije imyaka 30 ari inyeshyamba wese yarananiwe gusiga urukweto akicara hariya akaba umugaba w'ingabo akarya amafaranga. Kubera iki? Amaze iriya myaka yose bibwira ko barurankunda aho bari se ibi bintu batabibona, bibwira ko se bakuru bacu baguye muri za CNDP za kera tutabibuka, cyangwa aho bari bibwira ko batatugaya ko turi ibigwanyi. Icyo kintu Leta ya Congo ntabwo ikizi. Kisekedi n'umwana w'ejo bundi yiberaga mu Bubiligi nta kintu azi, ariko twe twababaye kuva kera. Rero kabaye, reka turwane dushire cyangwa tubatsinde. Urumva ari icyo nakubwiye. Urakoze cyane Faustin, urakoze, katugushimire, tunagusezerere. Urakoze kubwo umusanzu wawe. Urakoze cyane Meki na Olivier Bakubaya, kandi mukomeze muhereze abantu aho ngaho mu karere k'ibiyaga bigari amakuru nyayo atomoye y'ukuri, ku buryo abantu bazajya bamenya aho isi igeze. Urakoze cyane. Yego yego. Yes, ngo hari icyo ushaka kongeraho? Hari akantu duhurijeho njyewe na Faustin. Abantu bajya babasha gusubira inyuma barebe intambara, barebe rezita zayivamo, gutsindwa cyangwa gutsinda, ibyo twabivuze. Ariko ku by'umwihariko kuri ku baturage bakomoka muri Nord Kivu na Sud Kivu, gutsindwa bazatakaza identite. Wena nuba ngo bashatse bakwimuka bagatura mu Rwanda baramutse batsinzwe, bakaba abanyarwanda no ku mugaragaro. Rero nimba ari gutakaza identite kwitwa umuntu wo muri Congo, ubwo niba ngo ni impamvu ni ukurwana umuhenerezo byanga bikunze. Ariko none kisa ni sisiteme yafashe, ubona ko n'ubundi bizarangira Congo icitsemo kabisa. Yego, Olivier ndagushimiye cyane. Urakoze cyane nawe. Ndashimire Faustin, nshimire na Kofi wari kubanga rw'ibyuma. Mwese mwadukurikiye tubashimire. Mukore subscribe, mukore comment na like. Iki kiganiro Matunga Olivier Ndanje. Iki ni ikiganiro ni ku munsi w'ejo. Imana niba ari indege na rimwe kikayiranga. Olivier Rwamukwaya, see you. Kofi wakoze cyane.